Umuhanzikazi Marina yatangaje ko yatunguwe n'umukunzi we Ivan Muziki wamwambitse impeta y'urukundo, ariko kandi yishimiye ko bombi babashije gutera iyi ntambwe nyuma y'igihe kinini bivugwa ko bari mu rukundo. Marina yavuze ko yatunguwe ariko kandi yanyuzwe. Yagize ati: "Oya, ntabwo nari mbyiteguye, ni surprise, nta kintu na kimwe twabiganiriyeho, nta kintu na kimwe narinzi, natunguwe rwose. Ubu ndi umukobwa wambitswe impeta y'urukundo. Nagize amahirwe nabonye uwo duhuje umwuga w'umuziki, niwe nkunda. Mberetse imfura yanjye album, mberetse n'umukazana Marina, mwakoze kuza kudushyigikira." Yavuze ko inkuru z'urukundo rwabo yazumvaga kenshi ariko akabyihorera kuko igihe cyari kitaragera. Ubwo yamwambikaga impeta rero, ubwo yamwambikaga impeta, Marina yabanje gukuramo izindi mpeta yari yambaye mbere yo kwemera iy'umukunzi we, ibintu byakurikiwe n'amashyi menshi n'ibyishimo by'abari bitabiriye iki gitaramo cyabaye ku munsi wa Saint Valentin. Iki gitaramo cyitabiriwe n'abahanzi n'ibyamamare bitandukanye barimo Masamba Intore, Jules Sentore, Ivan Impano, Itorero Inyamibwa ndetse na Kidumu. Kidumu yavuze ko yishimiye intambwe aba bombi bateye. Marina na Ivan Muziki bari bambaye imyambaro ihuje n'amabara ajyanye n'umunsi w'abakundana, ibintu byarushijeho guha igitaramo isura y'urukundo n'amarangamutima menshi. Iyi ntambwe bateye ishimangira ko urukundo rwabo rutakiri inkuru z'amatwi gusa, ahubwo rufite ishingiro rugaragarira mu ruhame, mu muziki no mu buzima busanzwe. Marina yagarutse ku magambo agira ati: "Ntabwo nari mbyiteguye." Aya ni amagambo Marina yatangaje nyuma yo kwambikwa impeta n'umukunzi we Ivan Muziki, ibintu byatunguranye ndetse bikavugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga. Reka mbifurize Saint Valentin nziza namwe mufite abakunzi, abatabafite namwe muraza kubabona, mukomeze muryoherwe n'umunsi w'abakundana. Happy Valentine's Day.